Ya, muri iyi video ngiye kubabwira amabanga y'urukundo atuma abantu bakundana bamarana igihe kirekire. Wibuke nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, wibuke gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye tubana mu zindi video z'ubutaha. Icya mbere, hari ibintu byinshi bituma urukundo ruramba, ariko ibanga rikomeye ni ukwizerana no kubwizanya ukuri. Abantu benshi bakundana neza mu ntangiriro, ariko nyuma bagatangira guhishanya ibintu cyangwa se kutumvikana. Iyo habuze kuvugana neza, urukundo rutangira gucika intege. Icya kabiri, abashakanye cyangwa abakundana barambana baba bafite umwanya wo kuganira, gufashanya no kubaha no kubabarirana. Nta muntu uba uteganye, ariko umuntu wemera amakosa ye kandi akumvikana mugenzi we atuma urukundo rukura cyane. Hari ukuntu usanga abantu batumvira isomo ukuyemo. Ikindi cya gatatu, ikindi kandi twita ku muntu ukunda si amafaranga gusa. Hari igihe ijambo ryiza, ubutumwa bwiza bwujuje urukundo cyangwa se kumenya uko umuntu ameze bishimisha kurushaho kurusha impano zirenze wakamuhaye. Icya kane cyo cya nyuma, hari abakundana kubera inyungu, ariko urukundo rw'ukuri rushingira ku mutima no kubahana. Iyo abantu bubahana kandi bakundana imbere y'abandi, urugero rwabo rurushaho gukomera cyane pe. Wowe ubona irihe banga rikomeye rituma urukundo ruramba? Andika igitekerezo muri comment. Ciao ciao.